Netwaches the man of his town. Mazina, then you can eat 12 shakabany at the fatties. Laramaba and Mampana, Murukumbana, who can use our TV. Hungwan, how goes, eh? Hungwanaka, Sabusikaraibu, Shaya Kometi, Nakara, Ikagosa Mogasira, ho. Nimogasira, he man is Abba Homodis. But I was a chan, eh? Ababa and your boss, eh? Ababa and your young mother. Mugashiro kasa busi karayibu. Sibyo. Zibyinwa mu rugo rwanjye n'izitabyinwa. Zibyinwa neza. Muri kuza mwirukanka hano ni mu rugo rwanjye. Kuki muza mwirukanka mu mushaka kundimburira amabuye ari mu rugo rwanjye ngo nuko nabuze ukuntu ushyira mu mapave. Nese urumva tuje twiruka uko twishimye. Ni iki kiri kubirukansa mu rugo rwanjye? Umwana wawe ari isambu sanga kwishimye. Yari izande muri mwebwe. Ese uyu mwana? Yaya mwana. Yaziriya yazimaze. It is hunger. Hago musore kubanza mufite n'icyo cyo cyo mutwe babaye bate kanzanwe iyi mwisho kusho kunyinjira mu nzu ngatanjya nkahita nkusekura wanyinjira mu nzu ngahita Ari kumuzane kumuzane umwana wawe byo bintu ntago byashoboka cyane hariya se nazane umuntu ana yambuye umuhungu cyeceka zibatuza cyeceka ibisambo twarabiciye mu Rwanda kose wakicaye bikuzana amagambo y'ibicicare icare ako nuko nice nako nyuzwe se unutanye rwo byo bizagende se kugeza ariko wagira ngo nkubaze waravuga ngo umwana wanjye kuriri isambusa umwana uvuye hano mu gitondo akaba n'ubu nguzi bibigeze samunani atarahagera uza kumushakira no gutenga kuri isambusa iyo ukurikirana hagiye ukareka kuza hano mu rugo iwabo naraza ko numva umbwira utyo naza ko naringize ngahungi iwabo ukaba utangiye kumumubita tuza reka tugira araduha si yatubwiye ko ari papa oh no tuza arakwishyura umwanya neza imbwa mwe ngendishyura nafatanyije izo sambusa arengeye nafatanyije nawe kuze kandi watubwiye ko ari umwana wawe ugomba kuzimwishyurira nyine niko wanjije urarebye ugasanga iyo umuntu abyaye umwana muri batisimu aba ari uwiwe turashize kandi umwana ari uwawe ambwafu nari uwanjye
ubizi gute kare wanje wakora mwiranga bimerere kuburyo naje kumukwandikishaho ubanza twayo bishye se mwana umwana n'umudayimoni ko dukase muri izi nzira tumubona nibifuka yiruka wose aracubye se ariko ntabwo njya nibeshye njye ntabwo njya nibeshye ari n'imiryango myinshi ariko twayobewe n'uwo waba bo mu pe na telefone zo ufite gutuma amagara nadurabona mbese Nana nimeroze? Chai! Nazi nazi njenda ndagira numero z'umuntu nazi niyaturutse. Nibeshye nyine. Ubundi muraza gushakira umujura mu rugo rwanjye. Ngiye hano mbyara abajura. Ubwo twagire mu rugo rwanjye vuba. Ondoka! Ari kuko byanjye ndako dushaka kuba twibeshye kutarese ari kuri. Tugiye ko. Ngiye nawe nazi. Ngiye kongumira mu rugo se. Ya? I'm going to go to the house. Bizi kozi condition nange kubyara abajura iki cyana kimvire mu aho kugira ngo njyewe nge mbona abantu banyituraho ngishura nishure banyishuza baza kunza kamunzo ngo njye ngo ngo mbitse umujura noneho vurema ari umwana wawe hello ari umwana wanjye ko ntago byumvikana ubu ni sanga reka wende mu Isa izo arizo zose ugize ngo hako ntibyumvikana ukuntu umuntu muzagaruka sha muzambona mu rugo rwanjye cya cyane nacyo muretse sha giza muri kwitsi n'ikiri urugi inzu muragira ngo muyijyane ku muhanda niho njya gutura njyewe nahisemo gutura ngaha sinzi impamvu muri gushaka kunyuma ziba ubundi muntu muri gushaka muri gusore ku rugi rwanjye mushaka iki muri gushaka iki turi gushaka muri uwo mwana mubonyemo ndamubonye turamubonyemo ubundi umwana muri gushaka yitwa nirumiyo nirumiyo wabyumvishije nyine yampaye nka data rumiyo singuriye ari kurenga Rubi Mumu Mukurikira Tangichi Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power ibaha imbaraga Action None of that I'm going to get a little bit of a